abaturage bakomeje kuvuga imyato ku ruhare rw'u Rwanda nyuma yuko ikomeje ibikorwa by'ubutabazi hirya no hino mu gihugu. Hari abaturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko nta cyerekezo cyo mu gihe hazaza bari bafite nyuma yuko imitingito ikomoka ku iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo. Mu byishimo byinshi uyu ni Uwimana Desange na Nyirakaje Farida batuye mu karere ka Rubavu, bombi bavuga ko imitingito ikomoka ku birunga yabasenyeye inzu. Gusa Desange yemeza ko ibirunga byateye ari mu bitaro arwaje umugabo we nyuma y'inkuru y'ica mugongo ko inzu ye yose yasenyutse. Muri icyo gihe yari ihebye cyane. Gusa arashimira Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuba yaraboherereje ku ruwaruje y'u Rwanda irabubakira. Ubwo ibirunga byadusenyeraga mbere na mbere, ndashima Perezida w'abantu bose mu gihugu Paul Kagame, ndamushima cyane. Igihe twahuraga n'imitingito, mbese twari dufite ibibazo bikomeye, inzu zasenyutse tutagira aho kurara, ibyo kurya, ibiryamirwa, iki. Ariko ndashima ko muri ibyo byose nta na kimwe batadukoreye, baratwubakiye, ubu turi mu mazu. Njye by'umwihariko nari mbayeho nabi kubera ko inzu senyuka, umugabo yari amaze nk'amezi atatu mu bitaro. Nta bushobozi nari mfite bwo kuzamura inzu yanjye yari yasenyutse. Hanyuze imitingito. Yari afite ikibazo cy'umugongo. Byari ibihe bigoye cyane. Ufite abana bangahe? Mfite abana bane, nkaba mbana na murumuna wanjye. Meze neza cyane tena. Ntago tukivirwa. Cyane cyane ndashimira umukuru w'igihugu cyacu ko n'ubufasha bwe, ko kugira ngo Croix Rouge tugereho ni inkunga ze cyane cyane. Ndamushimira anashimira Croix Rouge. Ntabwo ari ibi bikorwa gusa Croix Rouge y'u Rwanda yakoze mu karere ka Rubavu, kuko mu rwego rw'isuku yubatse n'ubukarabiro mu kigo cy'ishuri cya Gitebe ya kabiri. Umuyobozi w'iki kigo Habiyaremye Emmanuel avuga ko byari bigoye mu kwita ku isuku y'abanyeshuri mu gihe cy'icyorezo cya COVID-19, gusa ngo ubisuku ni yose akaba bikesha Croix Rouge y'u Rwanda. Kuri iki kigo cyacu Croix Rouge y'u Rwanda yatwubakiye ubukarabiro bwiza cyane twari tubukeneye, kuko yabutwubakiye mu gihe cyari cya COVID, kandi cyari ikigo gishasha tugitangira dufite abana barenga 1,352. Bityo rero kubwo kurwanya kiriya cyorezo cya COVID urumva ko twari dukeneye bura bukarabiro. Ni ukuri bwaradufashije cyane, kuko bwatumye nta mwana nta cyorezo kigaragara mu kigo cyacu. Bwari bwiza cyane, twari tubukeneye rwose. Ariko ubu bukarabiro bamaze kubuduha, icyo gihe amafaranga twatakazaga turi kujya kugura amazi, turi kuzana za kandagira ukarabe hirya no hino, yaraje aradusavinga tuyakoresha ibindi. Mazimpaka Emmanuel ni umuyobozi wa Croix Rouge y'u Rwanda ishami rishinzwe itumanaho. Avuga ko Croix Rouge y'u Rwanda ari umwunganizi wa Leta, ikaba ibereye yo gutabara abaturage bari mu kaga no mu bihe bisanzwe, igamije kuzamura imibereho y'abaturage. Yemeza ko bagiye kureba uburyo abaturage bahuye n'ibiza abafashwa, kuko bahombye byinshi birimo amazu, imyaka bari barahinze n'ibindi. Croix Rouge y'u Rwanda ni umufasha wa Leta mu bikorwa by'ubutabazi. Nicyo gituma rero n'ubundi mu bikorwa Croix Rouge ikora habamo kugoboka abaturage, cyane cyane igihe baba bari mu bihe by'amage. Usibye ko no mu bihe bisanzwe Croix Rouge y'u Rwanda ikora ibishoboka kugira ngo habeho kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Kandi n'ubundi tunafite na gahunda yo gukomeza gufatanya n'ubuyobozi bwite bwa Leta, by'umwihariko nko muri aka karere ka Rubavu. Abaturage bahuye n'ibiza, amazu agasenyuka, turimo turashaka n'izindi nkunga kugira ngo tuzakomeze dufatanye na Leta kureba ko amazu yazubakwa, aho bazubakirwa, imyaka yarangiritse, tuzashaka uburyo twafasha abaturage kugira ngo basubire mu buzima busanzwe, kubashyigikira mu mishinga itandukanye kugira ngo babona amafaranga. Ibikorwa bya Croix Rouge y'u Rwanda ikorera mu karere ka Rubavu harimo kuba yarubatse inasana inzu z'abahuye n'imitingito 150 zatwaye amafaranga y'u Rwanda arenga miliyoni 200. Ni mu gihe hubatse ubwiherero 150, ubukarabiro 4 mu bigo by'amashuri, hatanzwe ibikorwa
ibikoresho byo mu ngo zirenga igihumbi mu gihe cy'ibiza ndetse n'ikamyo itanga amazi mu nkambi z'abahuye n'ibiza ndetse no mu nkambi icumbikiyemo abanyekongo ya Nkamira. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.